Imbuga nziza cyane irimo ibiti biranga amateka y'u Rwanda ibyo ngibyo ni nk'imirehe imivumu iminyinya ndetse n'ibindi ahantu bigaragara ko ari heza cyane iyi ni ingoro y'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa amateka avuga ko yubatswe mu mwaka w'1932 akaba ariyo yabayemo ariko aza gutanga igihe yiteguraga kuyivamo kugira ngo yerekeze ku ngoro nshya ku Rwesero ingoma yogeye uyu munsi yabagereye mu Rukari njyewe ndi Rukizangabo Shami nkaba nabagereye ahanga mu Rukari kugira ngo turebe amateka y'iyi ngoro cyane cyane ariko sinayo gusa kuko ahanga hazi hari amateka menshi hari amateka menshi abajyarwanda bakwiye kureba ahanga ha rero hahora abantu benshi hahora urujya n'uruza kandi ko reka ruhahore koko kubera ko uhereye kera abanyarwanda bazaga gushengera bazaga kwa rubanda ariko n'ubu ngubu amateka ntazima kubera ko abanyarwanda bavuye hirya no hino abanyamahanga baza kuri iyi ngoro mu Rukari baje kwirebera amateka y'u Rwanda baje kumva iby'amateka y'u Rwanda uyu munsi natwe rero tukaba twahageze kugira ngo tuyasa ngize abari hirya no hino haba mu gihugu haba mu mahanga muri diaspora kugira ngo abana bacu bavukira mu mahanga bazamenye ibyabereye hano mu Rwanda bazamenye amateka y'u Rwanda avuzuye atarimo rwaserera kugira ngo abana b'abanyarwanda bazakure bazi iby'abanyarwanda ibya kinyarwanda uko umunyarwanda yabayeho uko ubwami bwabayeho uko ubutegetsi bwabayeho ibyo byose baba bakwiye kubibenya inkunga masaba no gukora subscribe ku biganiro byacu mugakanda kunzogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho gatano kuri gatano kandi mukabisangiza abandi no kuvuga ngo sharinga ibyo biganiro kugira ngo bigere ku bantu benshi ngaho rero mbahaye rugari nimuze mwibonereho ruhangwa mbone kugira ngo ibiganiro byacu bibagereho gatano kuri gatano amateka yacu akomeze anyure abayakunda n'abayashaka Yego dukomereje rero kuri ingoro y'umwami Rudahigwa akaba ariyo tugiye kuganiraho iyi ngoro y'umwami Rudahigwa bavuga ko yubatswe mu mwaka w'1932 ariko yubatswe n'abakoloni b'ababirigi hanyuma anayibamo turi kumwe rero n'umwe mu bashinzwe gutembereza no kwereka abagenzi ahangaha mu Rukari reka muhikaze noneho atuganire kuri iyi ngoro ya Mutara wa gatatu Rudahigwa iyi ngoro ya Mutara wa gatatu Rudahigwa amateka make mwamuzi mubwira abaza ahangaha nayahe nk'uko wabivuze iyi ngoro ya Mutara wa gatatu Rudahigwa yubatswe mu 1932 bayitashye ku mugaragaro mu 2008 nibwo yatashywe ku mugaragaro ngamize ikaba Mutara wa gatatu Rudahigwa nyina yayibayemo kuva icyo gihe atanga muri 1959 ibikoresho birimo rero harimo ibikoresho bike by'icyo gihe byo Mutara wa gatatu Rudahigwa yakoresheje ariko ibyinshi nabirimo kubera ko 94 hari byasahuwe hari nibyo Rosaria Gicanda umwamikazi yari yarajyanye ibutare avamo hano muri iyi ngoro bimwe rero umuntu yakwibaza biri muri iyi ngoro byari biriho n'icyo gihe by'icyo gihe byakoreshejwe n'umwami wa gatatu Mutara wa gatatu Rudahigwa nibi harimo utubati amagariderobe yakoreshaga nk'amagariderobe harimo akabati yabikagamo piano ndetse harimo n'intebe nkeya muri zo zakoreshejwe icyo gihe ese icyo gihe hanganaga harya nk'uko umuntu abona uru rugo rwose cyangwa hagiye hagurwa byari bimeze bite nuko nguko mubona niko hanganaga nta kintu ntabwo baguye cyane nuko hanganaga hanyuma rero abantu basura ahangaha iyo mugenekereje nko mu mwaka cyangwa se nko mu munsi hasurwa n'abantu bangahe hitabirwa n'abantu bangahe kugira ngo tumenye ukuntu abanyarwanda babanye n'amateka yabo hano tusurwa n'abantu benshi cyane kuko twakira ibigo by'amashuri twakira mu gurupe y'abantu twakira abantu benshi
Agafaranga se. Amafaranga. Anayari injira. Eh nayari injira. Hanyuma rero urebye nka ubwo twageraga hariya mu kwa Musinga muri ziriya nzu zerekana uburyo ingoro ya Musinga yo yari iteye, wambwiraga ko hari harimo ibintu byo urwakiriro, hari harimo inzu za Kagondo zirimo izi nzoga, izirimo iz'amata. Iyi ngiyi ya kijyambere yo hari ibisanira nk'ibyo ngibyo byari birimo nabonye? Urebye ntabwo bisa cyane, ariko hariya twagiye Kagondo y'amata, hano naho dufite ahitwa muri Cave bashyiragayo amata, akaba ari harakoraga nka firigo. Iyi nzu ifite Cave? Yego, akaba hari muri bashyiragayo uruhimbi, inzoga bigakonja. Bigakonja. Ubwo twabigereranya wenda na Kagondo y'inzoga n'iyamata. Mbese ubwo hari hameze nka chambre froide? Yego. Yego. Hanyuma suretse amata n'inzoga, ubwo hari za harahari hazigenewe muri iyi nzu? Aho niho navuga hari hagenewe ibintu byo kunywa, ari byo mata n'inzoga. Yego. Hanyuma rero usibye nuko abantu baza bagera nko mu 2000 wavugaga, iyo abantu baza inyota yabo muyibona mute? Inyota ni ukuvuga baza bavuga bafite inyota yo kwareba cyangwa baza ari nko kwitemberera n'ubundi ntacyo bibabwiye? Oya, abenshi tubona baza hano baza bafite inyota yo kumenya amateka, bashaka kubimenya rwose, bashishikaye kumenya amateka. Ntabwo ari ukwitemberera, ni bake, ni percentage ntoya cyane iza ari ugutembera gusa, ari ukuryoshya nk'amakupure, ariko abenshi umubare munini baza bagamije kwiga amateka. Hanyuma se nk'icyo twabonye iyo bageze hariya kwa Musinga, reka mpite kwa Musinga, ibibaranga ibyo bumva bifuza kumenya bakavuga bati iki ngiki ntitwari tukizi mu nyambo, ibibarangaza cyangwa se ibyo barangamira murabyumva, ariko nk'aha ngaha ikintu babona bagatangara ku buryo ubona ukabona ntabwo ntibashaka kuhava ni iki? Batangazwa no kubona uburyo inzu yubatse muri 32, bakibaza nimba muri 32 hari inzu koko imeze gutya. Kandi harimo ibikoresho nk'amadushe, amatuwarete, muzadusure murebe ibyo bintu. Kenshi y'abashyitsi bahageze bibaza niba muri 32 koko hari ibikoresho bimeze gutyo. Naho ibi biti ndangamateka nk'iminyinya, imivumu, iki byari biriho muri icyo gihe cyangwa byongewe mu nyuma? Ni ibiti bikeya cyane byari birimo icyo gihe, wenda nk'iminyinya kubera ikura gahoro, ariko ibindi jaride yarahindutse byagiye bihinduka babishyizemo nyuma. Yego. Hanyuma rero ni iki mwabwira nk'abantu bataragera nka hano bifuza kuhagera, cyangwa se bumva bakumva ni ahantu hasanzwe wenda ntacyo umuntu yahabona? Abantu bataragera hano ndabashishikariza kuhasura, kuko ntabwo ari ahantu hasanzwe. Uko babyumva uwumva yatekereza ko ari ahantu hasanzwe, ntabwo ari byo. Ni ahantu twigisha amateka, twigisha umuco, ndetse cyane cyane amateka yo hambere n'amateka y'ibwami. Ubwo rero ndashishikariza abantu benshi kuza kuhasura no kumenya amateka y'igihugu cyabo. No kumenya amateka y'igihugu cyabo. Yego. Hanyuma se nk'ubu ngubu nk'umuntu utarahagera, umuntu ugashaka nko kumukurura ngo yumve nk'ikintu gishobora kumukurura, ashobora kubona aha ngaha attraction gishobora kumwattractinga, ngo atari ukuvuga ngo iyi ngoro yo muri 32 n'iki byose, mbese ahantu umuntu ashobora kugera akaba yanaruhuka, akaba yatekereza, akaba yagira, n'iki gishobora gukurura umuntu aha ngaha nkawe ugiye kuvuga kurata nk'aha hantu? Ibintu rero bya attractinga muri iyi ngoro ni byinshi cyane. Hariho kambere twahabonye uburyo hateye n'uburyo hubatse n'ibihavugirwa, ibyo byonyine bira attractinga. Hari abumva ibintu birimo igisasiro ntibarakibona, igicaniro, icyotero,
nibakizi twagera muri Kagondo hari abatazi icyansi niki ntabwo bazi ibikoresho byakoreshwaga mu nzu y'inzoga ni yamata noneho iby'akarusho hari inyambo inyambo ni inka zatojwe cyane zimenyereye abantu bazaze bazirebe barebe n'uburyo ziteze n'uburyo zifite umuco zumva zigakurikira nk'abantu ese nk'ubu ngubu hari umuntu ushobora kuva za Burayi za Amerika ukabona yashidutse yaje kureba aha hantu abaturage baturiye aha hantu mubona bahafata bate abaturage batuye hano hafi nabo baradusura ariko nabwo ari benshi kuko bishyiramo ko babizi arakubwira ati ndimo hariya ndabizi ariko kugeza ubu ngubu barimo baraza nabwo ari benshi cyane ariko baradusura bakabimenya tubashishikariza kubisura pe abaturiye parike y'ibirunga cyangwa se ayandi maparike izo parike hari icyo zibamariye abara bashimusi bahindutse abantu bo kurinda ayo maparike kubera ko hari amadorari yinjira muri ayo maparike akaba basagukira bakubaka imidugudu bagakora ibintu byinshi ariko nk'iyi ngoro yo mu Rukari iyi ngoro yo mu Rukari cyangwa se Rukari ingi yose uko imeze umuntu yavuga iki kwimariye abanyarwanda bayituriye haba mu buryo buri umuco haba mu buryo bw'amafaranga urabizi ko imibereho nyine ari ikintu gikomeye ahantu habamariye abantu batuye mu Rukari iyi ngoro ifite ikibamariye cyane duhereye wenda mu buryo bw'amafaranga hariho abakozi benshi barimo hano na baturuka hano hafi abakora amasuku haba abagide bahasurisha urumva na abaturage batuye hano harabinjiriza muri ubwo buryo kuko barahembwa noneho mu buryo wenda bwo kwigisha umuco biraborohera kuza abatuye hasi biborohera kurusha abari kure kuko barahaza biboroheye bakiga nayo mateka yego Dufite n'ubusitani bwiza cyane baza bagakoreramo amakwe wayo ubukwe babukoreramo yego ndagushimiye cyane cyokora tukoranye ikiganiro ariko wumva hari ikintu ntakubajije kandi kiri ngombwa ko wakivuga ku byerekeranye n'iyi ngoro yo mu Rukari cyangwa se muri Rukari muri rusange wakivuga tukanzura ikiganiro cyacu ntacyo mvuga kidasanzwe ndashishikariza abanyarwanda gusura amateka yacu ni karibu mu Rukari nshuti bakunzi b'ingoma yoge TV ndabashimiye cyane kuba mwashyizeho mwanya wanyu kugira ngo muturebe mutwumve ibi bintu ni ibyacu ni ibyanyu ni iby'abanyarwanda kandi ngewe n'uburyo narebye nabonye n'ibiciro byaho bidakanganye nimuzana abana baze basure amateka yacu barebe umuco wacu uburyo ukungahaye bazagire icyo babwira abo bazabyara ariko ikindi nanone bazagire icyo babwira andi mahanga byaba bitangaje ko umwana wacu ashobora kuhagurutswa mu ruhando mpuzamahanga bakamubaza icyo akwiriye kumenya ku byerekeranye n'amateka y'igihugu cye n'umuco we attraction igishobora gukurura mugenzi wa mukerarugendo kugira ngo aze mu gihugu cyacu agakanja amanwa akarya ibinwa ryaba ari ishyano riguye i Rwanda ibyo rero natwe nk'ingoma yoge TV nibyo twanga nibyo twashyizeho akamodomo tukavuga tuti ibi bintu byacu tuzabirata ibyacu tuzabirata newe nta nubwo ari no kubirata ahubwo byo ubwabyo birivugiranyira ngo mwabibonye ndabashimiye rero ndabashimiye mukomeze mukande subscribe ku biganiro byacu mukande kuri iyo nzogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho igihe tubirekuriye kandi mukande share cyangwa se kubisangiza abandi bose kugira ngo Ingoma TV ikomeze yogere mu matwi no mu maso y'abayireba ndabashimiye cyane mukomeze mugire ibihe byiza